bafana. Iradukunda Liliane.
Curao. Arrivo cosa? Tocca. E non riesce. Wow. Non so. Un coup de truc en encore avec toi. Non, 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 Zasa, how do you arrange it? How do you arrange it? Yeah, no, I should have a job. I'm not good. Ariko iringiri niha yabonye mu ahanga iringiri byayiteranze ko yanze kuza ahanga niha tanga Yesa kunga Ariko ni
kukura kare kurisha dekuzo tere dekuzo tere dekuzo bihere tere yigira ha mahwemo nayo ari ku kamera turiwe nkaguma hamwe ha uramusha wige na kaba nasami Thank you.
Kira vuba vuba. Shagira vuba vuba shagira muto gahibeje. Wagiye cyane n'abaganga shiri. Ariko abagore ntibabitinda aho nyine. Ndimo gufotora amafoto yo koherereza Diane. Ndimo gufotora amafoto yo koherereza mama Gredo. Nakubwiye ati turi bumwoherereza amafoto. Ariko ushatse wanamuvugisha ntacyo wanamuvugisha umwana mama cyondo ufata amafoto akoreza mu magredo ego ako sfana nabi ahubwo wamuvugisha akavuga tukamuhereza iyo kumane we ndimo gufata amashusho nimushaka mu namuvugishe Diane ndi umwoherereze nafasha amajwi amajwi yacu eh eh baba we birajyamo se eh birajyamo Muri byo rurahanze.
Are you? Oh, no.